Juno. They touch media. Mbere ko twakira umutumirwa wacu reka manze muhereza ikaze muri Betage Media mubwira ngo reka tujye tubana umunsi ku wundi hanyuma reka twakira umutumirwa wacu umutumirwa turakwakiriye meze bite turagutumiye kugira ngo ususurutse abantu bakurikiye Betage Media nta kibazo mutwange ubundi bakwitande kugira ngo ubone banyita hata nanjye nahoze mbivugana impamvu namutumiye nuko nabonye asa na Juno Kizigenza ndavuga reka mutumire hanyuma mubaze ikintu apfana na Juno Juno Kizigenza namupfane Juno ubone Juno ubone ndamutse mvuganye na perezida nahita mubwira ati amufungire iki ubwo yabuze mubyara wawe Juno hanyuma rero bakurikiye Betage Media babwira ngo uyu munsi murabibona neza kuri televiziyo yacu ko nabazaniye mubyara wa Juno Kizigenza kugira ngo akomeze kutugezaho ibyiza bitandukanye kandi byiza bya buri munsi hanyuma nawe ni mubyara wa Juno Juno muraheruka Juno wewe Juno ameze n'imburise ameze n'imvura ihise ushatse kuvuga iki iyo uvuze ngo umuntu ameze nk'imvura ihise hari indirimbo bita bitewe n'ukuntu mba mu mahanga rimwe n'amwe just every sometime nanjye nagize umwana nonguye nagize amahirwe ndagufatisha njye mukwiye ku kibuga cy'indege ubu ngubu kano kanya navuze mbere yuko ugera mu rugo reka mbanze kugeze muri studio yacu ubanze uhereze abantu ikiganiro ariko ntabwo nzi amahanga waturutsemo amakuru nari mfite n'uko uri mu ndege urimo kuza ubundi wabaga mu kihe gihugu njyewe sinabaye Dubai wabaga Dubai buri ubu ngubu uvuye Dubai cyane nagaragara n'agasikini urakeye ku maso wabi mwana ubundi baravuga ati ubundi nyiri umufungo ariko ubundi muri studio yacu nyiri umufungo ntabwo ibamo ibamo nyiri umufungo ahubwo reka mbanze nkibariza akabazo kamwe ariko mubaze wabahamagaye Juno mbere yo guhaguruka ugiye kuba Juno nacyo namubaze kubera iki se kandi ari mubyara wawe ndanamukunda uramukunda ok jasi Juno ntabwo tuba twanahura ntabwo muri ahura ntabwo twahura ubu jasi igihe cyose ntabwo nzi ikinyarwanda njyewe ntabwo nzi murabyumva ntabwo nzi ikinyarwanda ariko numva arimo kugerageza kuvuga ikinyarwanda numva atakizi neza ariko aragerageza kukivuga abantu bavuye Dubai n'ubundi bari bamaze imyaka myinshi bamaze mubwiragara walayi azi kuri makubuza mazima mvuga ibyo nshoboye mu mutwe wanjye vuga ibyo ushoboye mu mutwe wawe bagamba ati walawe Dubai walawe day to day Banyarwanda mushinzwe na siporo cyangwa se mushinzwe ikinyarwanda muri rusange mugerageze mwigishe abantu baturuka hanze bagarutse mu Rwanda ariko ari abanyarwanda bavukiye hanze mubigishe bose rero kugira kumbaza ubundi mwego ubundi mu polisi hano mu Rwanda twebwe turi abanyamakuru bagezweho abanyamakuru neza iyo mugore iki turi abanyamakuru tugeze aho abantu inkuru zigezweho kugira ngo babashe kwifreshinga mu mutwe babashe kumva ibigezweho mu gihugu babashe gukurikirana ubuzima bw'abasitari cyangwa se abasitari ubundi bose abasitari bose none se abaturage batanze atari abasitari abaturage nabo nyine bafite inkuru zaryohera abantu bacu nabo turabasura tukabaganiriza kugira ngo abantu bacu babashe kubakunda cyane bamenye ubuzima babayemo bamenye nabo uko bagomba kwitwara mu buzima bwabo hanyuma reka tukubaze ikibazo kimwe mbazi ubundi ko ndeba ufite flow kandi nzi ko abantu batereka flow bamwe iyo batari abakinnyi baba ari abahanzi iyo batari abahanzi baba bakina comedy wowe muri ibyo bintu ukora iki umusatsi wanjye uyu nguyu ntabwo ari byo ndeba sitari
Ni kamere. Eh. Tumusatsi mwiza bro wanje. Wallahi mukisira. Umusatsi mwiza. Eh, umusatsi mwiza. Eh. Ubas. Ubundi baravuga ati mukisira, ubundi baravuga ati ubundi ari aba ari ubu byinshi cyane. Ari maka Isiraeli. Yero. Kandi ubwo sinago bajya bawuze. Bose bahora bahora day to day. Njye mu ndagura njye mu ndagura ikiganza mu mbere se ngisitabu. Ukuntu njye nambwiye ati njye gufata gare ya moshi ndi makerere. Kampala arambwiye ati ugiye ati how are you? Nawe ati I'm very good. Yarakubwiye mu gihe atanamubwiye ngo ati gasubira hano ariko. Ako iyo ni kukubwira byumva. Ndabyumva neza cyane. Uri umunyamakuru. Ni umunyamakuru. Cyane nzago twari password. Oya password njye mu nzifata neza. Ndayoka. Umuntu arambwiye ati amubwire thank you stop on you. Ngaba baje iyo jambo risobanu. Stop on. Nawe amubwire nawe ati how are you? Kandi ndi gufata gaya moshi. Nanjye nari Shanani ufata njya Kenya. Eh. Baje gufata gari ya moshi. Gari ya moshi. Ita kubaza ngo how are you? Ah, wo musubiza ngo I'm good. Arojya kubaza ngo arambwiye ati ngo mubere sing Stephen. Stephen ni why man. Narinzi yuko wowe nk'umuntu wo kumubwira amahanga ibyo bintu wawe bize. Ntabwo bize ni abantu bose. Okay, anyuma abantu bakora kugitinda se. Bise abantu bakurikiye kino kiganiro reka tubasabe nimuza gukora commande mu musobanuro Stephen icyo bisobanuye. Stephen yiyu. Stephen yiyu. Eh bana musobanuro Stephen yiyu. Yesare, naga ngiye ngari bakubwira ba munzi wacu. Ahubwo nuko atabisobanukiwe neza nk'umunyamahanga wabaga dupaye. Nose ko hahagije umbaze. Mwanumi. Mbabaze. Ese no mu abasaza. Nako mwitwa. Nani rajanye bitonje. Bayita Bay Touch Media. Eh nose amabaze. Mushinzwe gukora iki? Twebwe. Dushinzwe kugeza inkuru nziza zigezweho ku bakunzi bacu. Niyo mpamvu nawe twakuzanye hano kugira ngo uganirize abakunzi bacu. Hanyuma reka tubashimire cyane tubabwira ngo turabakunda mwebwe mukomeje kudukurikirana umunsi ku wundi uko bukeye n'uko bwije. Reka tubabwire ngo Imana niyo nkuru, Imana iradukunda cyane, niyo mpamvu kandi tugifite umwuka kugira ngo tubashe kubagezaho ibyiza nk'ibi ngibi. Hanyuma mbere yuko dusoza reka mubaze ikibazo kimwe. Ubunyobwa urabuze? Ubunyobwa ni buki? Ubunyobwa urabuze? Rimwe mubaze. Isupu y'ubunyobwa urayizi? Isupu? Urabyishe cyane. Nyine nanjye nashaka kunsubiza. Yego mbona. Ubunyobwa nyine mbwira. Umushabara we. Umushabara we. Ndera wari mugira ibitoki. Urutoki. Ibitoki. Urutoki. Nese urutoki rw'iwanyu. Ruvamo ibitoki. Ruvamo ibitoki. Yego mbwira kano rero. Ubu bunyobwa bwawe. Nabaye nabane cyane ku yasi uburo nsubiye repeat again. Nashaka kukubaza, nakubajije ngo ubunyobwa urabuzi kuko nta kibazo nashaka kukubaza. Ari ubunyobwa budahiye nubwo nge ndashaka kumenya ngo ubunyobwa urabuzi cyubiza ni ubunyobwa ubuzi cyane utabuzi. Ubunyobwa bwe bwe ubunyobwa urabuzi. Ubunyobwa mama ni tujya mu byo kwiga. Okay, urakoze cyane. Ntabwo tsinda kiza kibazo umbaze. Yee, kubera iki ubunyobwa bwita ubunyobwa kandi buriho? Nuko buhimba. Nuko buhimba? Niyo bwita ubunyobwa kandi buriho? Hari ubunyobwa rega mbwiri. Ako ngiye kugukopeza. Hari ubunyobwa. Sinzi ukuntu bwita mu kisilamu. Ubura njye nabanye n'abasilamu cyane. Mu buryo bwo. Hari ubunyobwa bwa bundi bateka. Bakabagira hariya bari gutunduka buryo. Yes. Ariko ni ubunyobwa busekura. Busekura. Hanyuma bwabaca bakabiri. Bwa bunyobwa busekura. Iyo bamaze kubusekura nyine bateka isosi yabwo. Karekare. Kubera iki babyita ubunyobwa kandi buriho? Eshuba?
Okay. Can you cook us? Yes, please. What is the cucumber? Oh, Munyoka. I don't know, Kabrika, Gadot. I don't know that. Tell me, I was a very good man. Oh, I know, it's fine. Who are you? Kubera iki bunyobwa babwita bunyobwa kandi buribwa. Namwe turababashije mwebwe mudukurikiye kugira ngo tubashe kugira ibitekerezo bitekereza cyane. Hanyuma umutumirwa wacu turagushimiye kwitabira ubutumire. Ndakubaza nawe umaze ndakubaza. Akirana. Ndakubaza. Mbaza nta kibazo. Não sei como é muito estranho, mas é muito estranho. Jesus quando vai, não vai mover ainda. Ano no Guanga, como é isso? O que é que você acha? O que é que você acha? Imana ibarinde kandi Imana ikomeze ibahumugisha Imana ikomeze ibahereze ibyo mwifuza byose turabakunda cyane Betash Media iyo mpamvu tuzakomeza kubana nawe from now kugeza Imana wa mbere kugeza